mugabo have sigaho bimeze bite nta mpamvu yo guhagarika umutima kandi tukiri mu isi dufashe igihe mu ntambara. Ibyago n'amakuba by'umukiranutsi ni byinshi ariko Uwiteka amukiza muri byose. Umuntu ashobora kwibaza kuri mwebwe mwagiye gukora ubukwe muvuga ngo bije muzayikura he? Mugabo twari twaganiriye mubwira ko ufite ubukwe bugiye kuba ariko bimutekereje rebye abona ko birababaje kandi burya ngo ishyigikiye ubukwe Imana iguha umugisha. Nawe yabaye nk'ubufasha yarampaye arambye ati rero iyi nzu ni 30,000 ku kwezi kandi ugomba kwishyura amezi 2,60. Hanyuma arambwira ati rero sinzi icyo wakora. Ndabwira nti igihe utuvugana usibye kwizera Imana gusa mfite amafaranga 13,000 byonyine bose yende Imana nambabara n'igihe yanakomanze rwose sinamukingura kubera ubwoba ane wenda utwongeze indi minsi nk'itatu ari Imana yaba yakoze umuntu akabona ahantu ajya cyangwa se yabona n'ubwishyu umuntu akaba yabutanga. Ubwo rero akomeza kwitota amavango ntago bushoboka ariko nigeze namwandikira kare mwandikiye ambwira ko bambe mwandikiye mubwira yuko nyine yamfasha kanyongeraho ya misi namusabye nta kintu yasubije. Wabyakira utima kire kumva ko mwinjiye mu nzu ni ntoya nta kintu kirimo uko bigaragara ndetse nta nubwo yarangije kwishyurwa rimwe amafaranga agera ku hafi 47. Wabyakiriye utawo ariko nge nabuze n'amafaranga 5,000 cyangwa se n'igihumbi cyo kuba nakwandikisha na invitation. Kurumva ari ubuzima umuntu abarimo umuntu akaba yabaye se uriya natwawe n'amarangamutima cyane kuko ntabwo ibingibi bibayeho cyangwa se biriho ko twagize ubunebwe cyangwa se uburangare. Kuba imbazo byo biranagoye kuko ni ukwihangana gusa Kristo niwe uduha imbaraga uko kwiyangaje ukavuga ngo kama mbaye reka dukore ubukwe. Wumvaga niki cyagusunikaga nizi imbaraga zagusunikaga muri wowe? Izansunikaga izo ni imbaraga z'Imana kuko nareba ndavuga nti mu muryango mvukamo nta numwe wakoze ubukwe. Ndavuga nibwo nta numwe rero nge nasenze Imana narayihamagaye ivuga ko izabana nanjye muri iyo minsi yayimaze iminsi mbira ngo tangiza umushinga nzabana na azakomeza kuba ari gutya kuko burya Imana akakurebye ikijisho yibahuje akurebye ikijisho mama nabiye ikijisho. Reka mbaye ikaze ku Byahishuwe TV twizere ko mumeze neza cyane kandi umwami Imana akomeje kubarinda. Tubahaye ikaze rero mu kiganiro cyacu uyu munsi muri kumwe nanjye Christian Ishema nkuko mubizi cyangwa se nkuko bisanzwe iteka nka misa ya mbere yarahindutse yasigaye habaho n'iya kabiri n'iya gatatu ariko hari igihe cyageze ntizibi hanyuma murabizi ko tubagerera ahantu mutabasha kugera tukabashakira ibiganiro bitandukanye byiza bishobora kubashyira n'imbaraga ariko nanone si ibyo gusa tubakorera cyangwa se tubagezaho n'ibiganiro bikeneye icyo nakwita ubufasha bikeneye icyo nakwita gufasha nkuko mubibona imbere yanyu turi kumwe n'umumama ndetse n'umupapa ni famille nshyashya yinjiye mu buzima bwo kubana mu buryo bushyashya ntago bari babimaramo igihe nibo turi kumwe muri rusange ubwo mu kanya baraza batubwire byinshi cyane biberekeyeho uburyo bahuye uburyo bamenyanye uburyo bisanze babana ku mugambi w'Imana ndetse bakisanga no mu buzima uyu munsi twabasanzemo busa nkaho butoroshye. Ikaze ku Byahishuwe TV. Murakoze turabashimiye no kuri hanyuma muratangira mutwibwira amazina yanyu hanyuma tukomeze tuganire. Amazina yanjye nitwa Misigaro Jean Paul
ndi umugabo ndubatse nubatse vuba ntabwo tumaze igihe kinini cyane Imana y'umugisha. Yego nawe watwibwira? Izina ni Tuyishime Macre, ndi umudamu. Hanyuma mbere yuko dutangira ikiganiro cyacu rero ndashaka ko muza kwirekura, ndabizi ko mufite ibibazo byinshi, niyo mpamvu wenda turangaha uriya hari icyo Imana iza kubakorera, hari icyo Imana iza gukora binyuze mu wenda muri ubu butumwa cyangwa se binyuze no mu bundi buryo. Imana iba ifite inzira nyinshi. Hari umuntu wavuze ngo inzira z'Imana zirenze imyenge ya supanete, ntago yibeshye, zirayiruta cyane. Reka Immaculée abanza dusengere hanyuma dutangire ikiganiro cyacu. Uwiteka Mana turagushimiye, tugushimiye uburinzi bwawe bukomeye, tugushimiye ko abanye natwe mu minsi duherereje inyuma, n'ukuri ntuhabwe icyubahiro. Amasaha nk'aya Mana tuzamuye ibendera ryo kunesha kwawe, warahabaye bikomeye, warahabaye ku munsi mubi. Mana n'ukuri nuhimbazwe. Aka kanya rero Mwami turi imbere yawe, nyemerera ikiganiro tugiye gukora Mwami ube hagati yacu, kandi ubutabazi buturutse aheraho mu ijuru ubane natwe, mu izina rya Yesu Kristo, icyubahiro n'ikibi cyawe. Ngaho komeza kudushyigikira no kuturengera rero, utube hafi ntutujye kure kandi ntutwirengagize, mu izina rya Yesu Kristo rikomeye. Amen. Amen. Imana yawe imigisha myinshi. Hanyuma reka dutangire tuganire. Paul uri kumwe na Immaculée. Yego. Ni pana na ai na Immaculée. Ejo bundi twabonye ibibazo mwagiranye na Nyirinzu, turi buze kubigarukaho nyuma gatoya cyane nabwo tubigiyemo, ariko hari akantu kantushije cyane ku mutima. Yego. Kantushije cyane ku mutima, muvuga muti kubana kwanyu mutitaye kubazo murimo, mutitaye ku byo mwanyuzemo n'ibiki, Imana yari yabibabwiye. Ibyo nabyo turi buze kubigarukaho ngo byari umugambi w'Imana. Ariko nanone reka duhere kuri aka ngaka. Mwamenyanye ryari? Mwamenyanye gute? Biciye mu zihe nzira? Kugira ngo n'abadukurikiye batangire noneho basobanukirwe, bamenye neza Paul na Immaculée aho bahuriye, icyabahuje, ko mwamenyanye muri rusange. Murakoze, Imana iguha umugisha, kandi umugisha abadukurikiye bose. Immaculée twahuye twese turi abantu bakunda gusenga, nakundaga Imana kandi nkanayitinya. Hanyuma tuza kuba dusenga rero, ariko nyuma yaho tuza kugirana ikiganiro kuri telefone, hari mu kwezi kwa gatatu ejo bundi uyu mwaka. Uyu mwaka turaganira, ukwezi kwa kane turaganira, kwa gatanu turaganira, kwa gatandatu, kwa karindwi turaganira, yemwe no kwa munani turaganira. Ariko icyo gihe cyose nta bukwe twari dufite. Hanyuma rero mu kwezi kwa munani ngo twapanze ko twabana, cyane ko twari dushyigikiwe n'Imana. Ariko burya Imana hari igihe yemera n'ibikomeye bikatugeraho kugira ngo twige gukomera ndetse no ku munsi mubi, cyane ko we namukunze mbibona ko ari umwana w'Imana, yubaha Imana, ari umukobwa ubona ko yanambye ku Uwiteka, wenda mbare ko mbivuga, yubahaga Imana cyane. Nanjye rero aza kunyitegereza, abona nubaha Imana ndetse kandi ndayitinya. Ubwo rero nibwo twafashe icyemezo cyo kuba twabana, cyane ko twanabipanze atazi no mu rugo, nanjye ntaragera iwabo. Ariko aho tubipangiye neza, naje kunyarukanye iwabo n'abanyarukanye iwacu, turaganira, nuko nyine ibintu tuza kubishyira mu bikorwa, kuko Imana yari kuri twebwe iradushyigikira. Ubukwe irabukora mu kwezi kwa 9 nibwo ubukwe bwabaye. Immaculée, ujya guhura na Paul, yatubwiye ko mwahujwe kuri telefone mukajya muganira, ariko nawe tubwire, hari ukuntu tuza abakobwa babanza kugorana cyane, babanza kugorana bakavuga ati tubanze tubonane gutya na gutya. Wowe muhura nyine mwahujwe n'iki, byagenze bite? Murakoze cyane.
mbere y'uko tuvugana kuri telefone twari twarabanje kubonana. Tubonanye rero mwahuriye hehe? twahuriye ahantu turi gusenga. Yego turavugana kuri telefone, noneho angejejeho icyifuzo cye rero gusenga Imana. Burya iyo usenga Imana muri kumwe uhuje umutima n'uwo wakubwiye icyifuzo cye, uhamanya neza n'Imana, Imana ibasha kugusobanurira rimwe na rimwe ikaguha n'ibimenyetso birenze kimwe by'uwo muntu. Naje gusenga Imana rero mbwira Imana ngo niba ari wowe waduhuje Imana, nkeneye ibimenyetso k'uyu muntu, kuko nimba icyifuzo cye gihuye n'umugambi wawe. Ubwo rero Imana yaje kumpa ibimenyetso, ntabwo nigeze mbitindaho cyane kuko byari birenze kimwe. Yego niyo mpamvu ntigeze mbitindaho cyane. hari ubwo abantu barokore kenshi dukunda kuvuga ngo Imana yadutumye iki cyangwa se yatweretse iki ngiki, yadutumye abahanuzi gutya na gutya. Imana yabikweretse mu buhe buryo? Cyane ko buriya barokora kenshi niyo dusenga turavuga duti Imana nyereka inzira, nyereka ikimenyetso. Wowe Imana yarabikubwiye ndetse byumvikane ko wanayisabye n'ikimenyetso. Imana yabikubwiye mu buhe buryo, mu buhe buhanuzi, bwaje gute, bwazanwe n'umuntu, hanyuma ikwereka mu buhe iki kimenyetso, bicishije mu kihe kimenyetso? Imana ivugana natwe mu buryo butandukanye. Mu nzozi iragusanga ikakuganiriza, mu iyerekwa iragusanga ikakuganiriza, yewe ikagutumaho n'abakozi bayo. Njyewe rero nabashije kuvugana nayo muri ubwo buryo bwombi. Mu nzozi nkabibona, mu iyerekwa nkabibona, ndetse n'abakozi bayo yantumyeho nabo ntibace kure y'ibyo nanjye nabonye Imana yansuye ikanyereka. Yego. Okay, ubwo nicyo cyagukuruye. Hanyuma rero ukundanye na Paul mumaze amezi 5, 6, 7 muvugana, 6 muvugana kuri telefone gusa mudapanga guhura. Mwari muherukanye gusa muri ayo masengesho cyangwa hari ukuntu mwageraga gutya mugahura? Ese mwahuriraga hehe? Twaherukanaga kuri telefone, ariko tumaze gupanga gahunda zose uko bizagenda, tumaze kubyoganiza tukagera aho duhurira dupanga gahunda zacu. Yego. Mwahuriraga he? Cyane twahuriraga nk'aho tugiye gukoresha serivisi z'ibyo dukeneye. Ubwo se muvugana kuri telefone mwahuye hashize nk'ikihe gihe? Urumva mwarahuye muhurira mu masengesho, horaca inyuma kwa kundi abasore dukunda kuza gutya ati mpaka nimero kawe urakamuha, murataha wumva araguhamagaye. Mwongeye guhura hashize igihe kingana gute? Cyari igihe hari amezi menshi. Amezi nkangahe niba wibuka? Amezi 5, 3? Mwahuye se mugiye gukoresha invitation Nyabugogo? Paul ariko ndabona ashaka kunganira. Hari amezi 5 twahuye rero tugiye kwandikira ku irembo kwandikisha ibyo ku murenge. Twongera kubonana tugiye gusinyisha. Mugiye gusinyisha. Po ugaruke gatoya cyane nawe dusubize. Kuba ukundana n'umukobwa kuri telefone mutabonana uwo wabyakira gute? Cyane kabasore buriya tuba dushaka gukundana ariko tunareba n'abakobwa dukundana nabo bameze batese, yabyutse reka njye kumureba amaze iminsi tutabonana, ni ikibazo, mfite urukumbuzi rwinshi, ntabwo wongeye kumukumbura ngo ube ngo gutya na gutya. Byambere nk'ihurizo rikomeye, kuko narinze mbana nawe ntaranamubona mu iyerekwa. Namubonyemo nk'inshuro nk'ebyiri ariko ubukwe bubura nk'iminsi 2, kugira ngo bari ku bundi muri abo mezi yose yarashize
mva kuva mu kwezi kwa gatatu kugera mu kwezi kwa 9 nari ntarigera mubona mwiyerekwa na rimwe. Ariko akambwira buri munsi ko yabibonye, akambwira buri munsi ko ari Imana yavuze kandi ikomeje kugaragaza, mbese ngiye komeza kunyenga ibintu mu maso, mbese isa nk'ibimpishaho. Naje kubishurirwa rero ku munota wa nyuma n'undi uko bugiye kuba, menya ko n'ubundi bya bintu koko bihari. Ubwo rero yewe ntabwo nigeze ntinda cyane, yo namvuye ngo ndaza kugira impungenge z'umuntu ngiye kubana nawe, cyane ko twari twizeye Imana cyane, kuko ubwe yari afite amakuru y'uwazashaka, wenda ni Paul w'imbavu ntoya, cyangwa se wazahaye wakubiswe n'ubuzima butari bwiza cyane, n'imiryango no mvukamo imiryango ikennye, ariko yirengagiza n'abasore bose bafite ubushobozi, yemwe bafite n'amazu, bafite n'amafaranga, ariko kuko yari akijijwe cyane ubaha Imana, uvuga ngo ntago nakwemera kujya ahantu nijyanye, ngomba kujya ahantu noherejwe n'Imana, kuko nzi ko Imana nubwo Paul akennye, ariko hari ibitangaza Imana yazadukorera kandi bikagenda neza. Kumva ntago abantu bari babyishimiye ko nabana nawe, ariko ubwo umugambi w'Imana bigira ute birasohora. Naje kugira ibyishimo rero byinshi mbonye turi guhuza, navuga ijambo tugahurizamo, nagiye icyo mvuga tugahuza, nawe yagiye icyo mvuga tugahuza. Ubwo rero burya kugira ngo bari n'umuntu bisaba kuba muhuza buri kimwe, icyo avuga mugahuza, nawe icyo uvuga mugahuza, numva turahuza hombi. Ndavuga ni koko uyu muntu ushobora kuba ugiye kuba umudamu wanjye, ariko urumva harimo n'amenyo y'abasetsi bavuga ati se buriya Paul azatunga umugore, buriya bizagenda gute? Badutega iminsi nyuma y'ubukwe rero, cyangwa se reka wenda mvuge mbere y'ubukwe. Mbere y'ubukwe urumva abantu barimo n'abanyamashyari bavuga ati kanaka gutya na gutya, gutya na gutya, ushatse se nawe gutya na gutya, uri uvuka kwa kanaka, babandi bakennye, cyangwa se ubaye muri ubu buzima, wa wundi ujya gusenga yaza akararira mu karu y'ijana n'ibishyimbo by'ijana muri katinda akaza akaryama. Se buriya Immaculée arabona bizavamo, abona Paul azamumarira iki? Ibintu nk'ibyo ntabwo bibura kuvuga, ntibura kuvugwa, ariko icyo ushima Imana ni uko yaje gusohoza umugambi wayo, kandi nateshutse ku isezerano nagiranye n'Imana na Immaculée, kandi nawe dateshutse kuri rya sezerano nagiranye n'Uwiteka. Hanyuma se Immaculée, tukugarutseho gatoya, ntabwo wari uzi ubuzima Paul abayemo? Ese yajyaga kukuganiriza akakubwira ati bimeze gutya na gutya, dore mbayeho muri ubu buzima, ese nitubana uzabwihanganira cyangwa se ntuzabwihanganira? Yajyaga bikuganiriza? Yego, yajyaga binganiriza tukabiganiraho, kuko cyane ko ngiye mu buzima ntabwo nkunda umuntu nyiyemeraho. Umbwiza ukuri uko uri, numve koko nimba nanjye mpamanye n'umutima wanjye ko ibyo bintu nabyihanganira, cyangwa se nakwizera Imana ko igihe runaka bizakemuka, dore ko tuba numva ubuhamya bw'abenshi batangirira kuri zero, ariko ugasanga Imana hari aho yabagejeje. Nubwo buryo ntigeze bitindaho cyane, kuko yarabimbwiraga, akambwira ubuzima bwe, tukaganira nta kintu yigeze ampisha. Yego. Okay, reka twikomereze. Ubwo ejo bundi rero, ejo bundi twagize gutya tubona ibintu byabaye, ariko mbere yuko tubijyamo, mukora ubukwe. Umuntu ashobora kwibaza kuri mwebwe, mwagiye gukora ubukwe muvuga ngo bije muzayikura he? Se amafaranga mwari muyafite? Mwari mufite amafaranga he? Byari bimeze bite ko bisa nkaho byari bikomeye cyane? Murakoze cyane. Ntabwo gukora ubukwe nabonye hari n'ibisaba kuba ufite bya mirenge, cyangwa se kuba ufite amafaranga menshi nk'uko benshi babivuga. Ushaka kuba utayafite ariko Imana irayafite, ushaka kuba utayafite ariko Kristo arayafite. Ibyo yakora byinshi bitandukanye kandi ubukwe bwawe bugataha. Njye natangije umushinga w'ubukwe
nta n'igice cy'icumi mfite, kuko ndibuka ko nayo kujya kudekarara ibyangombwa tujyana mu murenge kwandikisha nawe narayabuze, arambwira ati iyo mfite turayagabana. Niko byagenze, twaragabanye, nyuma turabikora, genda turandikisha, ubuzima burakomeza. Ushaka ko wenda barumvise kuko buriya no muri corona cyangwa se iyi corona nyine yabanje ikaze, harimo abakoraga ubukwe ariko bakavuga ati reka wenda mu bushobozi bwacu twandikishe za invitation dukore ibintu byiza n'ubundi, ariko njye nabuze n'amafaranga 5,000 cyangwa se n'igihumbi cyo kwandikisha na invitation. Kurumva ari ubuzima umuntu aba arimo, umuntu akaba yabaye se uriya ndamuha akazi azagashobora. Ndibuka igihe kimwe nigeze najya no kwaka akazi ahantu mu Kiyede, barakanyima abandi uriya muntu wenda ntahe gutya na gutya, ureba nari bushobora idafari, barakanyima. Ibyo ntibabivuze ariko barakanyemye. Icyo ushaka kuvuga ni iki rero, ntabwo nigeze nandikisha na invitation mu bukwe, ko bambwira ati iyo utandikije invitation ntabwo abantu bajya bagutwerera. Ndavuga nti njyewe ntabwo ushaka abantu bantwerera mbere na mbere, ahubwo ndashaka kugira ngo Imana ibariza mu byanjye. Hanyuma uwo twabashije kuvugana nabo byatifite ubukwe, uwo tubwira ifite ubukwe, ariko nabonye Imana amahoro igira ikikora kuri madamu wanjye, mbona iramushyigikiye, mbona hari ibyo yiteguyemo, nanjye mbona irashyigikiye hari ibyo niteguyemo. Ntabwo rero ikintu Imana ikunda cyane ari babandi bakora ibintu birenze, ahubwo burya utambutse gitwari ukagenda uko Imana ishaka, ariko udaciye mu gikari nka kumwe bajya babigenza, Imana ijya ibasha gushyigikira. Nabonye ubukwe butaha nta mafaranga ndarifite. uko kwiyangaje ukavuga ati nta mafaranga habe n'igiceri cy'atanu mfite, ndabura 5,000 byo kwiyandikisha, byo kugira gutya na gutya, gusora invitation mu murenge gutya na gutya n'ibibazo. Uko kwiyangaje ukavuga ngo kama mbaye reka dukore ubukwe. Wumvaga niki cyagusunikaga, nizihe imbaraga zagusunikaga muri wowe? Izansunikaga izo ni imbaraga z'Imana, kuko nareba ndavuga nti mu muryango mvukamo nta numwe wakoze ubukwe. Ndavuga nibwo nta numwe rero njye nasenze Imana, narayihamagaye ivuga ko izabana nanjye. Muri iyo minsi yayimaze iminsi mbira ngo tangiza umushinga nzabana nawe. Hanyuma rero nza gufata umwanzuro, Imana ikajya inumaho intumwa zitandukanye kugira ngo zize zimbwire uko Imana ivuze. Ndetse nanjye buri gihe nsanga mu nzozi cyangwa se mu mayereko atandukanye, ikambwira ati mwana wanjye kandi nzabana nawe nutangiza umushinga w'ubukwe. Icyo gikorwa naje kugitangiza rero, Imana ibana nanjye, ariko uko wavuze ngo izo mbaraga zagusunika zavaga hehe? Ntabwo zavaga ku bantu, kuko iyo bijya kuza kenshi hari igihe n'inshuti zisanga izigucikaho, n'abandi bakwagisereraga ati kora, hari igihe bose baceceka. Ntabwo izo mbaraga zari ziri ku bantu, nanubwo kandi izo mbaraga zari ziri ku muryango mvukamo, cyane ko nta n'ubushobozi banafite nabo. Ntabwo izo mbaraga zavaga ku nshuti cyangwa se nuko mu bana b'abantu gutyo, ahubwo zavuye ku Uwiteka. Hari ibikorwa bitandukanye byiza abantu bagiye bakora umugisha w'Imana kuri Tuyishime Immaculée ndetse na Jean Paul Misigaro. Ni twebwe abo ngabo babikoze bishakiye umugisha w'Imana, umugisha Imana yarawubahaye, barawubonye, ndetse kandi izakomeza kuba umugisha. Abo ngabo bari batumwe n'Imana cyangwa se bari boherejwe n'Imana kugira ngo bagire ibyo bakemura mu bukwe bwacu. Yego, ikizamerwe mbona ubukwe burabaye, ndabishimira Imana. Immaculée, wowe kumva ugiye gusanga umusore udafite ikintu na kimwe, nyine udafite amafaranga, ndetse ari kukuganyira kenshi cyane ko nta mafaranga afite yo gukoresha invitation cyangwa se gukora ibindi bintu byayo byose bikenerwa mu bukwe, akenshi niwe urimo kumupushinga kugira ngo ibyo bintu biboneke. Niki cyagusunikaga we kujya kubana nawe, kujya kubana n'uwo musore uri kubona imbere yawe usa nkaho atishoboye? Murakoze. Ikintu cya mbere ni uko uba wizeye Imana. Ikindi cya kabiri ni uko
uba uzi neza ko nta kure Imana itakura umuntu, nta naho itamushyitsa. Ngiye kuba nari nzi ko nta mafaranga afite, nkemera kumusanga kandi hari abari babufite ntabasanze. Ni uko icya mbere ni urukundo. Burya icya mbere ntabwo ari amafaranga, ntabwo ari ubutunzi. Kuba ufite ibyo byose ntabwo bivuze ko uba ufite urukundo. Icya mbere rero ni urukundo. Ikindi cya kabiri ni mu buryo bwo kugira ngo turwanye icyaha n'igisa nacyo, kuko niba twaremeye kubicisha muri izo nzira si uko tuyobewe ko ibyiza bibaho, ariko mu buryo bwo kwanga icyaha. Ejo cyangwa ejo bundi ugasanga umuntu yisanze mu cyaha, umuntu akora ibiri mu bushobozi bwe gutyo. Yego, bikaba reka tuze rero murabanye ndetse imiryango yarabyemeye, mama yarabyemeye, papa yarabyemeye, ubwo biraza bihure na cya kintu ufite ababyeyi barabyemeye. Se kubana n'uwihebeye babyakiriye bate? burya ahantu Imana yageze ibintu biremera, nubwo baba batabyemeye ariko Imana yabyemeye nayo irabibemeza. Barabyemeye nabo barabyemera. Okay, hanyuma rero mwisanga mwatashye kandi mwatashye ahangaha muri uru rugo twabasanzemo, urugo turi kubona rutarimo intebe, urimo uyu mukeka wenda mwicayeho n'akameza kari ku ruhande n'agatebe. Wari utaramusura, watubwiye ko wari utaramusura. Wabyakiriye ute kwisanga ahantu hameze gutya, hameze gutya? Ubwo ntiwatekereje ko uyu musore yarambeshye gutya na gutya? Wabyakiriye gute? Reka duhere wenda kuri Paul, cyangwa se ndabona ashaka kugira ikintu abaza kutubwira. Yego, icyo kibazo mubajije nanjye nigeze nta kimubaza mu minsi yashize. Yumvaga ngo nta Kimisagara, ariko ntiyarazi ngo Kimisagara ni hehe, kandi akumva ngo mbese mbaye mu buzima, mba mu gace kanaka, ariko ntamenye ese Paul ni muntu ki, ese abayeho gute, ese abana nande, ese mbese nuko kumva ngo nta nakazi anafite, nta kinaki. Waramubajije uti nawe ubundi ubura wari uje uzi kugiye hehe, cyane ko ntiyarazi yomba yamenya aje baje gusasa uri bucye ubukwe bo. Nibwo twabayoboye baraza bibona barahageze. Ariko ibyo byose wenda burya inzira zo mu ruri ndende, kandi Imana imushoboje burya yabasha kugira ngo azibemo mahoro. Izo nzira zose twaziciyemo ariko tuzivamo mahoro kugeza amagingo aya. Nubwo wenda urumva habarimo abantu bategereje kuza kutubona imboga mu menyo ko, cyangwa se kuza kuducishamo ijisho bavuga ngo kababayeho. Tubonye ko yenda ubukwe bubaye buratashye barabanye, ariko ndaje ndebe icyo bazarya. Yashaka ko bishyuye inzu, amafaranga wenda barishyuye ko nagatuye no mu nzu tuyigezemo, nubwo ari gato ariko tukarimo. Bati noneho utwo dufaranga batanze nidushira tuzareba uko bizagenda. Ariko na Imana itakura umuntu, none itageza umuntu. Yego, Immaculée ngaho dusubiza. Wari uzi kugiye he? Kwanza unasanga dore bimeze gutya, umukeka muri salo, usanze umukeka muri salo, mu cyumba sinzi uko bimeze, ubwo ni wowe ubizi na Paul. Wumvaga wese utekereza iki? Wumvaga bimeze gute? Njyewe bitewe nuko namukundaga, mvaga ko nabari no mu gihuru cyangwa mu buvumo tuzabanamo. Sanze rero bimeze gutya, numvise nguwe neza mu mutima wanjye. Wumvishe? Numvise nguwe neza mu mutima cyane ko nanamukundaga. Ntabwo nibishaka bibare wikagakeka tuzajya turaraho. Nsoke ucyambere n'urukundo no guhuza.
mvaga nta bintu bindi ndi kureberaho, mvaga ndi kurangamira urukundo rwacu. ubuse ntiwasanze wenda waratwawe n'amarangamutima yo gukunda umuntu cyane ariko nanone akaba ari nacyo wita ko weretswe? Oya, ntabwo natwawe n'amarangamutima cyane kuko tunagihura bwa mbere ntabwo namwiyumvisemo, twaganiraga bisanzwe, mva nyine ni umukozi w'Imana nanjye ndundi, twahuye dusenga nkamufata gutyo ari ibintu bisanzwe. Angejejeho icyifuzo cye ndatangara ndumirwa, ndamubwira nzakubwira, banza gusenga Imana. Rero nibwo Imana yacaga muri za nzira kugira ngo ibe yankura mu bungabangabo. Ariko urumva ko ntabwo ari uko namukundaga cyane ku buryo natwawe n'amarangamutima, ahubwo byaje nyuma maze kumenya ubushake bw'Imana. Murabanye rero mubana no muri iyi nzu rwose ntoya cyane y'icyumba kimwe na salo, ndetse ejo bundi ku cyumweru ni chambrette niko nabyita. Ejo bundi ba nyirinzu kubera kutamubonera amafaranga biza kuba ingorabahizi, ndetse ashaka no kubakura mu nzu ku ngufu, abaha iminsi itatu irarangira saa 7 z'amanywa. Bimeze bite se no kumva ko wenda mutamwishyuye kiriya gihe amezi 2 mwasabwaga kumwishyura? Twabonye ko mwayishyuraga mu 30 mukaza kumuha ibihumbi 13. ubwo namwe makuru wenda nagiye mbona mwagiye mutanga, ubwo muraza no kutubwira niba ari byo. Kuza kuriya mbere yaho mwatekerezaga iki ku cyubundi mutabanje wenda ngo muvuge ngo reka iby'inzu tubikuremo? Nta bushobozi mwari mufite? Byari bimeze bite? Nta bushobozi ntabwo. Uriya mugabo twari twaganiriye mubwira ko ufite ubukwe bugiye kuba, ariko bimutekereje rebye abona ko birababaje, kandi burya ngo ishyigikiye ubukwe Imana iguha umugisha. Nawe yabaye nk'ubufasha yarampaye, arambwira ati rero iyi nzu ni 30,000 ku kwezi, kandi ugomba kwishyura amezi 2 60,000. Hanyuma arambwira ati rero sinzi icyo wakora. Ndabwira nti igihe butuvugana usibye kwizera Imana gusa, mfite amafaranga 13,000 byonyine, wenda ndaza kugerageza ndeko nabona n'icyo gihe. Urumva misi yari mibi kandi yari inegereje ko nta kintu nakubasha kubona cy'amafaranga, kandi uko bwari bwenda kuba. Arambwira ati noneho we fata amafaranga 13,000 bime ngugurira akarange ngusigiremo, kugira ngo ugiye uzaboneka gasura nk'umuntu ugiye gushakiramo umugore. Hanyuma y'amafaranga ndayamuha, ngo rwemanya ko nyina ndi buze kuyamuha nyuma y'ubukwe, yenda ari Imana yakoze. Kugeza amaginga ya rero ntago y'amafaranga yabonye, ko ni 47,000 nari musigayemo. Mu kuyabura rero umva 47 nyine, umva ko twari twemeranyije amezi 2 nyine. Ubwo mu kuyabura rero najyaga mu itariki avanye ndabona yabonye, ariko sinyabone. Nta mu itariki bigahinduka sinyabone. Yenda yategereje aravuga ati wenda se wa mugabo usumuteka mutwe, ariko ntabwo guteka mutwe. Ahubwo burya ngo nta kigeragezo cyiza atari rusange ku bantu. Najyaga numva abo byabayeho wenda nk'abantu, kumva nk'umuntu yabuze amafaranga y'inzu. Ubwo noneho byongera nubatse, ubwo nibwo madamu yajyaga ndeba nanjye nkamureba, twese twaba icyo dukora, twaba icyo tuvuga, nuko twajya amahirwe twabona bukeye nuko. Ubwo rero amafaranga nyine yakomeje kujya abura gutyo, uwo mugabo akageza rimwe na rimwe yakomaga agasanga riduhari. Ubwo akaba ni rwose yenda Imana inambabara n'igihe yanakomanze rwose sinamukingura kubera ubwoba. Nyuma yaho yaraje ko yamaze kurishura nyinshi. Ejo bundi nibwo yaje nyine, sinzi yenda bamubwiye ko duhari. Araza, twari tuvuye mu materaniro ya mbere tuvuye gusenga. Araza arakomanga urugi cyane, arakomanga nyine. Ndavuga noneho uriya mugabo sinzi ko ndi umukire. Ubwo arakomanga, ariko biza kurangira n'ubundi nkinguye, ngira ngo nimba yenda mwarabibonye sinzi.
ngo nyine yitwaye nabi imbere ya kamera, uretse ko wenda ajya avuga ati ejo bundi numvise ubwo byabaga nibwo yavuze ariko se wazanye abantu kugira ngo bakwishyurire, ariko sinamenye n'igihe uwo munyamakuru yaziye ku mpamvu z'uko n'uwo muntu n'abantu bamuhamagaye sinari mbazi. Cyakoze uhamagara uriya munyamakuru naje kumumenya uyu munsi nibwo namumenye wari wamuhamagaye abyira ati kwa kanaka baje kubishyuza, kandi bamaze iminsi babihisha, bari mu nzu baba bagiye ariko baba bahari, yakomaga bakamwihorera. Muri ubwo buryo yagiye kubera imirwano kubera ko kare yaje akababura none barahabasanze, nuko umugabo nibwo yaje yirukanka aje gutwara amakuru. Habaye imivurungano ngo amfata nabi cyane rwose, ibintu arasohora ajugunya hanze. Urumva n'abandi babashungereye ngo sibo babona, cyangwa se ati wa mugeni kamubayeho, ati arasebye ari umugeni, abo barabivuze ariko nta kundi. Yego. Hanyuma gufata icyemezo nyine wari usanzwe ukodesha ahangaha? Yanga ntabwo nisanzwe makodesha. Nibwo wari ukihaza? Nibwo nyihaza, nayijemo ndi kumwe na madamu, nyine nayibayemo bwa mbere ndi kumwe na madamu ku munsi w'ubukwe. Hanyuma kuki wenda watubwiye ko ari ubushobozi bwabuze, madamu wari wabimubwiye? Madamu kutari wakarangiza kwishyura cyangwa nawe yatunguye? Iyo nza kubimubwira yari gucika intege, sinzi, wenda nayimubwiye ubu twaramaze kubana, ariko nyine arabyakira kuko nta kundi. Wabyakira ute Makire, kumva ko mwinjiye mu nzu ni ntoya nta kintu kirimo uko bigaragara, ndetse nta nubwo yarangije kwishyurwa, rimwe amafaranga agera ku mbi hafi 47? Wabyakiriye ute wowe? Sumvisha ari umutwaro? byabanje kundemerera no kungora, ariko nyine ngenda mbyakira gakeya, nizera ko Imana hari icyo izakora kugira ngo tube twabasha kuyishyura, cyane ko nta n'andi mahitamo umuntu aba afite. Ese ubundi mukora akahe kazi mu buzima busanzwe? Paul, mukora akahe kazi? Murakoze, nta kazi mfite. Na mbere ntako nari mfite, na mbere yuko ushaka ari gukora utuntu tw'uturaka, haba ari nk'umuntu wamamagaye ngwino ufashe iki ngiki nkaza nkamufasha, kwaba ari nk'akazi k'ikiyede cyangwa se mu bintu nyine nk'umuntu nyine umbwira ati ngwino ufashe iki ngiki, nkagenda nkamufasha, ubwo nagira amahirwe nyine yagira aboneka, ubuzima bugakomeza gutyo. Nyuma y'uko nshatse ubuzima niko bwakomeje, burakomeza gutyo nyine nshakisha muri iyo minsi yose mba twari tumaze kugira ngo ndebe ko twabaho. Ni muri ubwo buryo kaba katanabonetse nanone, ubwo nyine ni ugutuza, ni kwa gusenga, twizera Imana. Ubwo ngo izo ntambara zose zabayeho, yenda niba umukobwa nabo bakabimenya, n'abaturanyi, urumva ibintu nyine biba bibi cyane, nyine abantu batucishamo ijisho, ariko burya Imana byose ngo ibyitegereza, icyo usabwa ni ukubikiranukamo, kandi izo ntambara zose ukazayisohokamo mu mahoro. Kugira ngo zibe amahoro ni wowe ugomba kubiharanira, urinda kurwanira mu mubiri, kurwanira mu mwuka, ikintu gishobora kuba cyagushoboza. Hanyuma rero mwumva se amaherezo ari ayahe nk'ubuzima? Mwumva amaherezo ari ayahe? Ese nk'ubu wenda umuntu aramutse afite akazi, wabasha wenda nko gukora akahe kazi? Ese abantu bashobora no kubaza se ujya ugira ubushake wenda bwo gushaka ku kazi? Madamu Makire, bimeze bite nyine, mutuganirize. Akazi kose kabonetse njyewe ndagakora, kuba kantunga kanongera n'umuryango, ngo wenda ntitwaye twanabyara, ariko ngo ndi kumwe na madamu, ko ejo zawe nabyaye wenda urumva ntabwo azakomeza kuba ari gutya, kuko burya Imana iyo bahuje
akurebye ikijisho impamvu ndabye ikijisho hari buriya burya yahise ateye abana ngayo nguko ariko burya ubuzima bwose waba urimo Imana yatanga umwana bigashoboka ntagire urwango nuko wenda ishobora kuduha umwana turi no mu buzima bukomeye hari ikintu Imana ishobora kuba yakora ariko ari ibintu bajya bavuga ngo umwana azana n'umugisha umwana ni umugisha buriya umwana ni umugisha ubwo rero nyine icyo ndi kuvuga rero ndimo ndavuga nti akazi kose nabona nagakora kwaba yenda igishoro cyabonetse umuntu yashyira akantu hariya agakora na madamu yacu nibwo zaye n'inyanya yazicuruza byose azi ko bikora azi ko bidoda azi kudoda ubu ndavuga nti wenda Imana izaca inzira nawe abone imashini nanjye Imana ikanjya neza nkabona kandi kazi urwo rwacu rukazakomera ubwo rero ikintu cyankomeje ijambo riravuga ngo munyikoreze imitwaro yanyu yose nkomezwa n'irindi jambo rivuga ngo kandi ijambo Imana igeze yabwira kugira ngo nzakugenda imbere ataringaniye mparinganize ndavuga nti byanga bikunze Imana amahoro igiye kutugenda imbere ikindi ndavuga nti ntago Imana ishaka kuzamura abantu bari hejuru ahubwo izamura abaciye bugufiya kugira ngo nabo bajye ijuru hanyuma kandi turemere amashimwe y'umutima ubwo rero ndimo ndavuga nta kazi kose nabona cyose nagikora apfa kuba ari ikibasha kutubeshaho ndetse na madamu yego abakunzi b'Ibyashisho TV rero turi kumwe na Paul ndetse na Immaculée ni famille babaze hafi ukwezi n'igice amezi abiri babana nyuma yo gukora ubukwe murabona nawe mu buzima babayemo ko atari ubuzima bworoshye atari ubuzima buboroheye murabona ahantu batuye twabasanze muri kuhabona murabona ahantu bicaye twabasanze muri kuhabona naho bakeneye nyine umuntu ufite umutima barimo ideni ry'inzu ari nacyo tugiye kugarukaho barimo ideni ry'inzu risaga hafi mu 47 ubwo ntabwo tuvuze ukundi kwezi kuri ko kugenda kwikubitamo kwezi kwa kangahe kwa 11 nako kuzaba gusa nkaho kujuje hafi ahubwo amafaranga 77 gutyo kuzamura urumva ko bakeneye imbaraga zanyu bakeneye inkunga zanyu kugira ngo byibura bibabere nk'intango yo kugira ngo bikore mu bibazo ejo bundi rero haje uriya mugabo niwe nyir'inzu niwe nyirahangaha azababwira ko mugomba gusohoka mu nzu yari yaje yariye karungu nk'uko abantu benshi bagiye babibona mu kiganiro cyakozwe na mugenzi wacu abaha iminsi itatu aho tuvugira ahangaha irarangiye ese hafashe ikihe cyemezo amafaranga se mwabashe kuyabona se muraza kuva ahangaha mujye gushaka ahandi muba bimeze bite bigeze hehe murakoze ibyo kubisubiza biragoye kuko mugani iminsi yagiye imivurungano yabaye redimashi kandi aduha iminsi 3 baravanga mu minsi 3 muze mubonye ubwishyu cyangwa se mumvire mu nzu ndebye ndavuga nawe sinamurenganya iminsi yatwihangane ni myinshi cyane ko nawe yarama gufasha n'umufasha yaramaye umva umuntu ujya guhumba 13 kandi mu nzu yishyuwe 30 kandi nabwo ari ku amezi 2 ni ikintu gikomeye ariko numva ko ari ubufasha yaraduhaye ubwo rero ntabwo nigeze kuba nabaneka ntuze no wenda naramwigishije rero ya nundi warihanganye nubundi hangane wenda utwongeze indi minsi nk'itatu ari Imana yaba yakoze umuntu akabona ahantu ajya cyangwa se yabona n'ubwishyu umuntu akaba yabutanga ubwo rero akomeza kwitota amavango ntago bushoboka ariko nigeze namwandikira kare mwandikiye ambwira ko bambe mwandikiye mubwira yuko nyine yamfasha kanyongeraho ya mission namusabye nta kintu yasubije acecetse kandi birashoboka ko wenda message yayibonye cyangwa se akaba atanayibonye wenda ariko wenda ni ku munsi w'ejo ngomba kuva muri iyi nzu atagize igihinduka ahubwo none ndimo ndasenga bwa ni Imana ucinzira wenda nyongereho n'iminsi nk'itatu wenda bibe kwa 3 cyangwa se kwa 5 wenda ari Imana yaba yakoze
Makire biragoye kubyumva, biragoye no kubyakira, kumva ko wahawe pirive y'iminsi 3 ubundi ntabwo bibaho mu mategeko yemera pirive y'iminsi 5, ariko uko bigaragara mwagiye muyisaba arabyanga. Ni ukuva mu nzu rero, kuva mu nzu mu gihe wenda mudafite ubwo bushobozi cyangwa se mu gihe Imana iciye inzira mukayigumamo. Urumva umeze ute? Se habamo kwivamo bizagenda bite? Uri gutekereza iki? Ni ibihe bitekerezo ufite muri wowe aka kanya? Murakoze. Ubundi ijambo riravuga ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Ubwo rero icyo Uwiteka ari bushime ko kiri bube nicyo kiri bube. Ikindi nta mpamvu yo guhagarika umutima ko Yesu aracyakora. Uko yakoraga kera na n'uyu munsi aracyakora. Nta mpamvu yo guhagarika umutima kandi tukiri mu isi dufashe igihe mu ntambara. Ibyago n'amakuba by'umukiranutsi ni byinshi, ariko Uwiteka amukiza muri byose. Nta mutima uhagaze mfite kuko nizeye Imana ko hari icyo yakora isaha ku isaha, umunota ku munota, kuko uyikomejeho ntacyo yamuburana. Yego. Ari abantu bajya bakunda kuvuga ngo iby'Imana ishaka na Yesu ajya gupfa yaravuze ngo uko ushaka reka bibe uko ushaka. Uko ushaka reka ariko biba. Uyu munsi Imana ishobora kukureka, ariko nyuma yaho igutegerejeho cyangwa se iguteganyirije ikindi kintu cyiza. Uyu munsi Imana ikuretse, tubwiye ko ufite ibyiringiro, ufite no kwizera, ariko muri byose ntawuzi umugambi w'Imana, ntawuzi ejo uko bizaba bimeze. Ejo rero muramutse mukuye mu nzu biragenda bite? N'abari kudukurikira muri rusange barabibona ko ari umutwaro, ni umutwaro baremereye. Ahantu twabasanga ngira ngo biranagoye kumva ko ayo mafaranga mwahita muyabona. Muvandi wari icyo kintu kibore kuri kivuga jewe ubona ngo ntago umutima uhagaze, ariko kuba imbaza byo biranagoye kuko ni ukwihangana gusa. Kristo niwe uduha imbaraga, kandi nanone niwe udufasha muri byose. Buriya iyo hari umuntu wanyigishije ikintu arambwira ati buriya iyo ikintu kigeze kure ari kibi, iyo kigeze kure kiba ari kibi cyane, wenda Satani ariho kwishima hejuru cyane cyangwa se umwanzi kwishima hejuru, hari igihe Imana iba itegereje uwo munsi cyangwa se itegereje ako kanya gatoya cyane kugira ngo Satani ntagukoze isoni mu bandi, ahubwo Imana igira iki kintu itikora. So rero mu magambo make ni ukwihangana, kandi burya Imana nta kidakora. Muri byose ifitemo n'ibyanyu, muri byose ifite ntabwo ifite iby'abandi bantu, ifitemo n'ibyanyu. Yego. Dusoza rero ikiganiro cyacu, ubwo abadukurikiye muri rusange, udukurikiye wumva ko hari inkunga watanga, wumva ko hari icyo watanga wafasha iyi famiye, wumva ko hari icyo Umwami Imana akubwira ku mutima akakubwira ati iki ngiki gikore, hari uburyo mwaza kubafashamo. Mufite nimero ya telefone abantu bashobora kuza kubabonaho kugira ngo baze kuhamagara, swati babahumuriza cyangwa se bagira n'ubufasha bashobora kubaha iyo mwayitanga. 0788 40 93 54 0788 40 93 54. Hanyuma hari ubutumwa mufite mushaka kugira inama
rubyiruko mushaka kugira inama wenda abandi bantu kubera ko buriya ni Imana yabayoboye gukora iki gikorwa cy'ubukwe ndetse ni n'Imana ikibarinze uyu munsi mu kibana, hakagombye kuba hari n'ibindi bintu byabaye wenda hagati muri mwebwe mukaba mutakiri kumwe, ariko mufite ubutumwa mushobora guhereza abantu cyane cyane bumva ijwi ry'Imana ariko nanone bamara kuryumva bakanategereza igihe ubushake bw'Imana buzazira, bwazaza nabwo bakabona kwakira ibintu byose bibabaho. Murakoze. Imana umugisha abadukurikiranye bose, ariko wenda reka mvuge kuri cyane cyane nk'abasore ndetse n'abakobwa. Harimo abasore batinya gushaka, akavuga nti wenda tugiye kubanza dushake byinshi cyane, ugasanga nanone n'ubundi ashatse bimwe byinshi cyane n'ubundi ntabibonye, ashiduka agize imyaka 35, 40, 45, hafi 50, tugejeje kuzashaka ngo byinshi cyane, ariko ibyo udafite ibyo ukomeje kubura Imana irabifite. Igaragaza cyangwa se werekane uko uhagaze uyu munsi, imbaraga nke zawe byereka Imana ibone yuko ugize uteye intambwe. Kuki Imana idusaba no gutera intambwe imwe gusa? 99 ngo ziraterwa n'Uwiteka, Imana iraziterera. Hari ubutumwa nawe Makere ufite ushobora guhereza cyane cyane, aravuze ati ubutumwa reka mugenere abasore batinya kwiyangaja bitewe n'ibihe barimo cyangwa se iki, ariko nawe ufite ubutumwa ushobora guhereza urubyiruko rw'abakobwa. Murakoze. Ubutumwa nabaha ni ubwo gusenga Imana ikabayobora mu byo bagiye gukora byose. Buriya iyi Imana ikuyoboye iri imbere yawe, nubwo ibyago n'amakuba byaza ariko ntabwo igutererana. Ishobora kukurekaho gatoya atari uko ikuretse kandi atari n'uko ikwibagiwe, ahubwo ari ukugira ngo ikuremere ubuhamya bw'ejo hazaza, ngo yemera ko byose bitugeraho kugira ngo bitwigishe. Cyambere ni ukugendera mu bushake bwayo, ukaba utariyoboye warakoze ibiri mu bushake bwayo, bitinde bitebuka, ariko Imana isohoza icyo yavuganye nawe kandi igasohoza umugambi wayo kuri wowe. Ndumva ubwo ari bwo butumwa nahereza abana b'abakobwa, kuba baba bugufi bw'Imana bagasenga, bakaba bagendera mu bushake bwayo. Reka rero tubashimire, hanyuma hari n'icyo mwenda mwabwira abantu. Hari abantu hanze ahangaha sinzi wenda ukuntu abantu baba bateye, buriya ni nako baba bararemwe, ariko buriya agaho kari kubundi karahandurika, niko Umunyarwanda yavuze. Hari abantu bashobora kubona iki kiganiro bakavuga ati bariya n'ibiki gutya na gutya, ubundi bajyaga he, buriya ntawe ubuza umuntu kuvuga, ahubwo buriya ni uko biba bitari byamubaho. Bajya bavuga ngo burya umuntu watewe icumu cyangwa se warasiwe ku rugamba ni uwazamuye agatwe, ariko uwagahishe nta kintu ashobora kuba. Hanyuma rero nabo Satani atari imyambi, buriya nuko aribo bantu baba bari imbere y'Imana cyane. Dusoza tugana ku musozo munadusengera, ariko mugire ubutumwa muha abantu bafite ibitekerezo nk'ibyo ngibyo, bameze gutyo, batekereza gutyo. Murakoze. Imana umugisha kandi umugisha abantu ugiye kuvugaho cyangwa se ngiye kubwira. Ijambo ry'Imana avuga ngo byose kuri bose bibageraho kandi kimwe. Bivuze ngo ibyambayeho si cyo nyine byabayeho. Ukoze ubushakashatsi wasanga hari benshi byabayeho. Kandi mwibutse nawe wenda dukurikiranye, ntabwo ibingibi bibayeho cyangwa se biriho ko twagize ubunebwe cyangwa se uburangare bwo gukina singeso. Gukina singeso kuko hari igihe umunsi aho umuntu abyuka ababaye, mu gitondo akaba barasa
saa moya saa mbiri ababaye, saa yine ababaye, saa tanu ababaye, ko saa sita agaseka. Ibihe ntabwo ariko bihora biri kwa kundi, ibihe bigenda bisimburana, bigenda bihindagurika. Ubwo wenda uwo dukurikiranye nkubwire ngo rero ntabwo ibi ngibi biri kuri twebwe cyangwa se byabaye kuri twebwe ku cyumweru, izo mvurungano zabaye abantu bakaduseka abantu cyangwa se abadusetse bose, nuko ibyo ngibyo nibyo nyine ntabwo twari kubibuza kubaho, byari byaje nyine kandi ngo kaje karemerwa. Mwebwe rata kababwire, muzirikane neza ko burya kenshi na kenshi ibyo ubona bibaye kuri mwene so, menya neza ko ukiri mu isi nawe ejo hazaza nawe byakugeraho. Ntabwo ukwiye kugira ngo wenda uvuge ni gutya na gutya, bagize uburangare byinshi bavuze, haba harimo abantu bava ntiburiya gutya na gutya, ntiburiya ni ubujiji n'iki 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 n'iki. Ariko gukena si ingeso, igihe kigira ubuzima nk'ubu ngubu umuntu akawucamo, noneho twebwe tunabinyuzemo turi abageni, bamaze ukwezi kumwe n'igice nacyo kitaruzura, ariko muri byose mu byombi turashimira Imana y'amahoro. Muri byigeze yaririmba avuga ngo ni ukuri yatangije umurimo nayo izawusohoza. Iyo atangije umurimo ngo nayo izawusohoza, kuvuga ngo yakoze biriya ngo ni uko burabaye tutishingiye, n'ejo nabwo izakora ibindi. Yego. Bo reka tubashimire cyane, ubwo mudusengere, turasaba Paul adusengere tugane ku musozi w'ikiganiro cyacu, kandi tubashimira tunabasaba gukomeza kwihangana, mukomeze musenge, ntimuve mu mwuka, ntimuve mu byo murimo, Satani ntaze kuba twarakure, ubundi byiza biri imbere, Imana irahari. Dusengere tugane ku musozo. Mana, mu izina rya Yesu Kristo turagushimye kandi turaguhimbaje, tugushimiye ko uri Imana nziza, Imana y'urukundo, Imana yo kwizerwa, Imana ifite ubutware, Imana ifite ubushobozi, Imana ibasha kugira ikirema kandi ikagikomeza, Imana Alpha akaba na Omega, itangika n'iherezo. Nushimwe uwera wa Isiraheli, uko watwimanye, warakoze kutuzirikana kugeza magingo aya ngaya. Ushimwe uwera wa Isiraheli, nyemerera data mwiza itari gikomeye, utambagire kandi ugendagende, wiyeshuro wigaragaze nk'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Ugire neza no kuri buri umwe wese waruteze amatwi cyangwa se warudukurikiranye kano kanya muri iki kiganiro. Muhumugisha abagabo, bahumugisha abamama, bahumugisha abakobwa n'abasore, bahumugisha abakecuru n'abasaza, bahumugisha. Ndasenze kugira ngo buri umwe wese ahari mu rwe ruhande umuhereze umugisha. Nushimwe wera wa Isiraheli, igitare cy'amahanga mu rw'umugabo kabisamba itarumba, niwe navugaga wowe ushobora byose. Nyemerera data mwiza utambagiye, utanga umugisha, ubutabazi bukomeye, ugende uge neza abarwayi bose barwaye, batabare kuko ushobora byose. Nushimwe utambirwe rero, hereza umugisha kandi yicano, ni ukuri byaheshuwe wagirire neza, ni ukuri ndakwinyeza uyu ukandagirana n'ubwoko bwawe. Nushimwe utambirwe, uhabwe icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Yes, reka namwe mbashimire mwese mwari mudukurikiye aka kanya ku Byahishuwe TV. Twizere ko ikiganiro cyabigishije kandi cyabahaye ubuhamya bwuzuye. Hari igihe tuzagaruka tuzaganira nabo, dufite nimero zabo, nabo bafite izacu. Hari igihe tuzaganira nabo batari muri ubu buzima, ariko wowe uri kubona ubuzima babayemo, uri kubona ahantu bicaye, uri kubona ideni bafite, bari kubwira risaga hafi 47 rigiye kwituramo ibindi 30 byo kwishyura inzu, bikaba hafi 77. Niba nibuka imibare neza, uri kwibona, ari nayo mpamvu tugusaba rwose kwirengagiza ikintu cyari cyose, kwirengagiza ibyo wabona muri comment, kwirengagiza icyari cyose wabona, tugafatanyiriza hamwe twese tugashyikiriza inkunga uyu muryango wa Paul ndetse na Immaculée bamaze hafi ukwezi kumwe n'igice, amezi 2 babanye. So rero icyo waba ufite cyose, inkunga waba ufite yose, manuka hasi gato urebe nimero yabo kuri YouTube channel muri comment, cyangwa se munsi ho gato urabona nimero yabo iherwa na 54, ubahamagare
bahumurize, baho ubufasha ufite uko bungana kose, Imana iraguha imigisha. Reka rero nanjye mbashimire kandi nizere ko mumeze neza, mugire ibihe byiza. Njye nitwa Christian Ishema, mwakoze cyane.